Yesu ashimwe cyane inshuti zanjye mwese ndagira ngo twuje mu ijambo ry'Imana natangiye mbwiriza ku ijambo ry'Imana rivuga ukuntu dushobora gutsinda cyangwa kunesha ibihe bikomeye ibihe bigoye how to overcome tough times amen how to overcome tough times ukuntu ushobora gutsinda ukanesha ibihe bikoze iki ibihe bigoranye ibihe bikomeye nta ushobora guhakana yuko twese turi mu bihe bikomeye bihe bitatworoheye mu buryo bumwe cyangwa mu bundi kuko hariho ibinkomerera nkanje kandi ugasanga yenda wendi bigukomereye hariho bigukomerera ugasanga yenda undi ntibimukomereye so ariko mu buzima busanzwe twese nk'abana b'abantu duhura n'ibihe bigoranye ariko noneho by'umwihariko muri ibi bihe turimo nk'isi yose turi mu bihe bikomeye mu bihe bigoranye so ibyo bihe bigoranye ibyo bihe bikomeye tough times z'ubuzima bwacu dushobora dute kubinyuramo nk'abana b'Imana kandi tukabinesha tukabitsinda hari ibintu bigera muri bine shaka kuba ni nzigishaho icya mbere ni kivuga ngo kujya ngo ushobore kuva mu bihe bikomeye uve muri ibi bihe bigoranye ubive muri umutsinzi ubive mu ufite ubuhamya ikintu cya mbere ugomba gutekereza bitandukanye nuko abantu rusange batekereza ibyo narabyigishijeho icyumweru gishize narasobanuye nawe yenda utari kumwe nanjye kwa gatandatu ushize igihe cyose muzajye musura YouTube channel yacu uzajya usangaho ibi biganiro bimwe na bimwe wagiye uyenda udakurikirana so ndavuze ngo icya mbere nuko ushobora gutekereza mu buryo butandukanye nuko abantu rusange batekereza icya kabiri nuko ugomba kureba mu buryo butandukanye nuko abandi bareba icya gatatu nuko ugomba kuvuga mu buryo butandukanye n'imivugire y'abandi bose muri rusange icyakane nuko n'imikorere yawe n'ibyo ukora bigomba gutandukana n'iby'abandi bose muri rusange bakora icyo nshaka kuvuga uyu munsi wa none rero ni ikivuga how to see differently during tough times ukuntu wowe ushobora kureba mu buryo butandukanye n'ubw'abandi muri bya bihe bigoranye mu bihe bigoranye mu bihe bikomeye we nk'umwana w'Imana we nk'uwizera ijambo ry'Imana uburyo ushobora kureba mu buryo butandukanye nuko abandi bareba ijambo kureba ni ijambo ry'ingenzi Helen Keller niwe wanditse aravuga ati abantu bareba barasanzwe ariko abantu babona ntibasanzwe nabyumva kureba ni ibintu bisanzwe ariko kubona ni bidasanzwe so mu yandi magambo iri jambo nimvuga kubona bitandukanye no kureba muri rusange ariko iyo bije mu kinyarwanda usanga ayo magambo yombi yenda tuyahuza akavuga nk'ikintu kimwe ariko ijambo kureba no kubona biratandukanye so navuga nakoresha rero ijambo kubona kurenza uko nakoresha ijambo kureba kuko twese turareba ariko uburyo tubona biratandukanye Imana yacishimwe cyane so kugira ngo ushobore kuva muri iyo mibereho yurimo ushobore kunesha ubuzima bwurimo kunyuramo ushobore kubaho mu buzima ufite umutima unyuzwe ufite umutima unezerewe udahungabanye muri wowe kubera ibirimo kukubaho kubera ibigeragezo byurimo kunyuramo nuko ushobora mu mibereho yawe kubona ukareba itandukanye nuko abandi bose bareba mu yandi magambo ukabona muri wowe hakabaho kubona ukabona ibyo abandi batabona Imana yacishimwe cyane so ugomba kurekera aho ngaho gukora ibyo abandi bose bakora ahubwo ugahitamo kureba ibintu mu buryo butandukanye nuko abantu bose muri rusange babibona
iyi si tuyituyemo turi abantu benshi cyane ariko nubwo turi abantu benshi cyane hari ibintu twese nk'abana b'abantu tureba mu buryo bumwe ariko kugira ngo ushobore kunesha imibereho ushobore gutsinda ubuzima bukakaye ushobore kunesha ibigeragezo no kugomba kwemera yuko imibonere yawe igomba kubihindutse nifuza ko tujya mu ijambo ry'Imana kuko igihe cyose mba numva foundation umusinge w'icyo nshaka kukwigisha w'icyo nshaka kuvugana nawe ugomba kuba ushingiye ku cy'Imana ivuga kuko Imana yonyine niyivuga bitandukanye nuko abantu bavuga Imana yonyine niyitekereza bitandukanye nuko abantu batekereza Imana yonyine niyireba bitandukanye nuko abantu bareba Imana yonyine niyikora bitandukanye nuko abantu muri rusange bakora urari ni nkujana muri uwo murongo ni byiza kujya ngo ushobore kumenya yuko nta buzima ubwo ari bwo bwose bukugoye uyu munsi wa none kuri iyi saha bukugoye bukuremereye udashobora kuba wavamo uramutse ushoboye kwakira inyigisho ukakirira ijambo ry'Imana ukarihindurira iryawe ukarihagararamo ugashobora kunesha njye mu buzima bwanjye naranesheje kandi ibyo ndabishimira Imana naranesheje Yesu yaranesheje ariko Yesu twese yaratunesheje ariko kugira ngo ushobore kugendera muri ubwo butsinzi Yesu yaguhaye no kugomba guhitamo guhinduka so mu bimwe bigomba guhinduka rero nkuko mbivuze ni imirebere uburyo urebamo ibintu uburyo urebamo ibintu uburyo urebamo ibihe bikomeye byunyuramo uburyo urebamo cyangwa n'ibihe byiza byose byunyuramo mu buzima bwawe tugende mu ijambo ry'Imana muri Bibiliya riri mu bami ba kabiri abami ba kabiri ibice bitandatu umurongo wa 17 ndashaka dusome iri jambo iki cyanditswe kuko ndumva kiri budufashe cyane ariko dushobora no guhera ku murongo wa 16 abami ba kabiri ibice bitandatu kuva ku murongo wa 16 haravuga ngo aramusubiza ati witinya kuko abo turi kumwe ari benshi kuruta abari kumwe nabo nuko Elisa aramusengera ati uwiteka ndakwinginze muhumure amaso arebe nuko uwiteka ahumura amaso y'uwo musore arareba abona umusozi wuzuye amafarashi n'amagare y'umuriro bigose Elisa nanone najya ngo nkujyane mu kindi cyanditswe abakorinto ba kabiri ibice 4 umunongo wa 17 n'uwa 18 haravuga ngo kuko kubabazwa kwacu kw'igihwayihwayi kwaka kanya kanone kwiyongeranya kuturemera ubwiza bw'iteka ryose bukomeye natwe nitureba kubiboneka ahubwo tureba kubitaboneka kuko ibiboneka ari iby'igihe gito naho ibitaboneka bikaba iby'iteka ryose amena ndashaka kuvugana nawe nkubwira ngo ibiboneka nubwo ari byo bitugoye ari byo bidutera ubwoba ariko nkuko Pawulo avuze ngo ibiboneka n'iby'akanya gatoya ariko ibitaboneka udashobora kurebesha amaso yawe ibyo nibyo by'iteka ryose nshuti yanjye ndagira ngo nkumurize mvugane nawe kandi nkwigishe ushobore gufashwa ushobore gukomera ushobore kumenya yuko ubuzima bwose urimo kunyuramo ushobora kubunesha ukabuvamo mu izina rya Yesu ndagira ngo nsubire kuri iri jambo dusomye mu bami ba kabiri ibice bitandatu kuva ku murongo wa 16 iyi ni inkuru ya Elisa umuhanuzi w'Imana umukozi w'Imana witwaga Elisa mugabo Imana yakoresheje cyane uyu mugabo Elisa niko uko yakoreraga Imana cyane niko nawe yari afite intambara zikomeye niko ibihugu byamuhagurukiraga kuko ijambo ry'Imana ritwereka neza yuko umwami wa Isirayeli yubahaga Elisa kandi yamwubahaga nk'umuhanuzi w'Imana
abanzi bose bateraga Isirayeli, Elisa yaragendaga akabibwira umwami wa Isirayeli, akambwira ati hanaha havuye igitero, bigatuma umwami wa Isirayeli yitegura kurwanya abanzi be igihe cyose, kandi akabarwanya akabanesha, kubera yuko Elisa yaramubwiraga akamusobanurira ibigiye kubaho. Ariko kuri iyi nkuru, kuri iyi mirongo tureba, aha Elisa yagoswe, abanzi baramuteye, baraza bagota umusozi wose bagamije kugira ngo bamufate mpiri, bamufate kubera yuko igihe cyose bashaka gutera Isirayeli. Ariko kuko Elisa ari umugabo uhishurirwa, Elisa ari umugabo ubana n'Imana, Elisa ari umugabo uvugana n'Imana, ako kanya akabihishurira umwami wa Isirayeli. Aha ngaha rero ngo bwagiye guca, bagiye kubyuka, umugaragu w'umuntu w'umukozi w'Imana Elisa abyutse mu gitondo asohotse, ngo agiye kubona, abona imisozi igoswa n'ingabo, abona inzu barimo igoswa n'ingabo zaje gufata Elisa. Hanyuma umugaragu wa Elisa agira ubwoba bwinshi cyane. Ndagira ngo njye ku point cyangwa njye ku ngingo y'icyo nshaka kukwereka hano, cyerekeranye no kureba mu buryo butandukanye n'iby'abandi bareba, kugira ngo ushobore kunesha, kugira ngo uve mu gahinda n'akababaro watewe n'urugo rwawe, kugira ngo ushobore kubaho uyu munsi wa none utitaye ku birimo guhutaza ubuzima bwawe n'ibirimo kukugerageza. Ugomba kwemera ukabona, ukareba neza nk'uko Imana ishaka kubona, kuko ijambo ry'Imana ritwigisha kureba neza. Yesu ashimwe cyane. Ijambo ry'Imana ritwigisha kureba. Iyo twanze kureba nk'uko Imana ishaka ko tureba, bituma tudashobora kunesha bya bihe bikomeye by'ubuzima. Kugira ngo ushobore kubona ubuhamya umunsi w'ejo, uhagaze mu bikugoye umunsi wa none, ugomba kwemera ukabona neza, imirebere yawe igahinduka. Hari ibyo y'amaso yacu abona arizo fatsi z'ubuzima zitugose, cyangwa aribyo bigaragara, ndetse tukagira ubwoba tukumva yuko dupfuye cyangwa birangiye, ariko nyamara atari ko kuri. Imbere y'Imana yo ifite ibindi byiza igambiriye gukora mu buzima bwawe. So uyu mugaragu w'umukozi w'Imana rero, uyu mugaragu wa Elisa, ngo agira ubwoba bwinshi cyane, aratinya. Hanyuma umugaragu w'Imana aramubwira, cyangwa shebuja aramubwira, aramubwira ati witinya, kuko abo turi kumwe nabo ari benshi kuruta abari kumwe nabo. Ndagira ngo wumve iyo statement, mwana w'Imana, ndagira ngo wumve neza ayo magambo umukozi w'Imana yashubije umugaragu we. Umugaragu we yari yatinye, umugaragu we hari ibyo yarebaga mu buryo busanzwe, mu buryo bufatika. Imisozi yari yuzuye ingabo zaje gufata umugabo umwe wenyine, imisozi yari yuzuye amafarashi yaje gushaka umugabo umwe wenyine, Elisa udafite n'intwaro, udafite n'imbunda, udafite n'abamurwanirira bagaragara. Inzu yabo yari yagoswe. Uyu mugaragu mu buryo busanzwe, mu buryo bufatika, yari afite iki? Yari afite impamvu yo gutinya. Mu buryo bugaragara, mu mirebere, yari afite impamvu yo gutinya. Ariko umukozi w'Imana arangije aramubwira ati witinya. Ushobora ute wowe kwakira bene aya magambo umuntu akubwiye ngo witinya, kandi bigutinyisha bikugose? Iri jambo ryo ndimo kukubwira ngo witinya, humura, ushobora kunesha ibihe bikomeye, ushobora kuryakira ute? Kandi ibihe bikomeye ari byo bigose ubuzima bwawe, wabyakira ute? Byashoboka se? Ntabwo byoroshye. Hanyuma arangije aravuga ati kuko abari kumwe natwe, abari kumwe natwe ni benshi kuruta abari kumwe nabo. Hanyuma umurongo wa 17 niwo nshaka ngo wumve neza. Nuko Elisa
arasenga asengera umugaragu we arasenga aravuga ati abwira imana avuga ati uwiteka ndakwinginze humura amaso arebe iyo niyo ngingo nshaka yuko dushingiraho cyane Elisa asengeye umugaragu we aramubwira ati uwiteka humura amaso ye arebe icyo kimenyesheje iki icyo kimenyesheje ngo hari aya maso yacu hari ibintu adashobora kureba mpaka ruko ahumutse aya maso yacu ntago ashobora kurenga kureba neza ngo arenge coronavirus aya maso yacu ntago ashobora kureba neza ngo arenge ingorane wumva zirimo kukotsa gakanya na kanone aya maso yacu ntago ashobora kureba ngo arenge ibibazo byureba mu rushako rwawe akakanya aya maso yawe ntago ashobora kureba ngo arenge iyo ndwara wumva igukandamije kwicariye aya maso yacu hari ibyo adashobora kubona hari ibyo atabona ari nayo mpamvu Elisa yasengeye umugaragu we agasaba imana akavuga ati mufashe ahumuke mufashe ahumuke ashobore kureba hanyuma ijambo ry'Imana ravuze ngo nuko uwiteka muyandi magambo imana yumva iryo sengesho rya Elisa impamvu imana yumvise isengesho rya Elisa niri niki nuko bera yuko ubuzima butabona n'ubuzima bw'akababaro abakristo batabona abana b'imana batabona babaho bababaye muri ubu buzima abakozi b'imana batabona babaho bihebye muri ubu buzima abakristo batabona babaho bihebye muri ubu buzima kubona ni ikintu cy'ingenzi ukareba bidasanzwe ukareba bitandukanye n'ibyo abandi babona mundi ijambo ry'imana risubiza n'imbaraga rikambwira ngo nubwo turi muri iyi si ntabwo turi ab'iyi si haleluya nubwo turi hano muri iyi si ntabwo turi ab'iyi si icyo kiragaragaza iki icyo kiragaragaza ngo turi muri iyi si ariko ntabwo turi ab'iyi si imirebere y'iyi si ntabwo ari igomba kutugenga imirebere y'iyi si ntabwo ari igomba kutuyobora hari uburyo tugomba kuba tubona come on abana b'imana hari uburyo tugomba kuba tubona so Elisa asengeye uyu mugaragu we imana yumva gusenga kwe haravuga ngo nuko uwiteka ahumura amaso y'uwo musore arareba haleluya aha ndahakunda cyane imana ikora iki imana ihumura amaso y'uwo musore akora iki arareba ntabwo yari impumyi kuri aya maso asanzwe yararebaga ariko ntabwo yabonaga hari umugore nkunda cyane namuvuze ntangira uwo mugore yitwaga Henikera yari yaravutse ari impumyi uyu mwana w'umukobwa yari yaravutse ari impumyi ntabwo yari yarigeze abona areba amaso ye yari impumyi ariko ni umugore wazanye influence azana impinduka mu isi n'uyu munsi wa none ibitabo yanditse biracyasomwa we yaravuze ngo ntabwo ikibazo ari ukutareba aravuga ngo ikibazo ni ukutabona ushobora kuba ufite ikibazo aya maso atabona uri impumyi ariko iyo amaso y'imbere abona aba bafite amaso akanuye ntacyo bashobora kukurusha muri ubu buzima so ndabasubizamo imbaraga babwira ngo ntabwo tugomba kurangamira coronavirus gusa ngo ariyo yuzura ibitekerezo byacu ariyo yuzura umutima wacu tureke kubona ubundi buzima buri inyuma ya coronavirus turashima imana kubw'igihugu cyacu cyane cyane leta yacu y'u rwanda ikoze ibishoboka ibyo ari byo byose kugira ngo abanyarwanda twirinde iki cyorezo niyo mpamvu mpora nsengera ubuyobozi bwacu kandi ndabukunda cyane nkunda cyane perezida wacu imana imuha umugisha ariko noneho hari ahagomba kubona kurenza uburyo leta irimo kudufasha tukagira n'ibyiringiro tukanesha ibi bihe bigoye kuba udafite akazi ntabwo menyeshe ngo uzakomeza udafite akazi
kuba uyu munsi wa none udashobora kurya ntabwo menyeshe muzakomeza utarya. Ndagira ngo rero wizere Imana umenye yuko iyo uretse amaso yawe akabona ugahitamo kutareba nk'uko abandi bareba nubwo byagenda bite ubuzima bukomeye ubuzima bugoranye ubunyuramo ukanesha mu izina rya Yesu. So uyu musore arabona ngo abona umusozi wuzuye amafarashi n'amagare by'umuriro bigose Elisa. Tumenyesha ngo hari ubutabazi buri hafi yawe, hari imbaraga z'Imana zigota abayizera, hari ubuntu bw'Imana baba buturi hafi, ariko kuko tutabona tukumva gusa twabwe tukareba byacitse byashize ndapfuye byarangiye na ntatangiriro byarangiye. Kubera iki? Kuko tutabona, amaso ntabona. Ndabasengeye mu izina rya Yesu Kristo, ndagusengeye kugira ngo kuva uyu munsi wa none urebe bitandukanye. Imana igufashe, umwuka w'Imana gufashe hagati mu bibazo, hagati mu bigeragezo, hagati mu byo wumva biremereye umutima wawe, ushobore kureba mu buryo butandukanye. Icyo cyonyine nicyo cyagufasha muri ibi bihe bigoranye, muri ibi bihe bikomeye, kikagufasha mu buzima bwawe. Niyo mpamvu Pawulo nawe yavuze hano Abakorinto bakabiri ibice 4 umurongo wa 18 aravuga ngo natwe ntitureba kubiboneka. Abo nibo bizera, natwe ntitureba kubiboneka ahubwo tureba kubitaboneka. Hari ibitaboneka bitarebe bitashobora kurebwa na buri umwe wese. Ibyo mvuga ntago mbivuga kuko nasaze, ibyo mvuga ntago mbivuga kuko nirengagije ubuzima busanzwe kuri iyi si, oya. Ibyo mvuga ndabivuga ni ukubera iki? Ni uko hariho ibitaboneka ariko bisaba ngo amaso yanjye n'ayawe, amaso yo mu mwuka, amaso yizeye Imana, amaso areba isezerano ry'Imana ashobore kubona. Urebe yuko ushobora kubaho ntupfe nubwo bakubwiye ngo urwaye kanseri, urebe ko ushobora kubaho ntupfe nubwo urebe icyorezo kirimo kuyogoza iyi si, coronavirus, uvuga uti ya njyewe kuboko kw'Imana kuri ku buzima bwanjye, igihumbi kizaga ubumoso bwanjye, ibihumbi icumi biga uburyo bwanjye, ariko nta na kimwe kizamfataho kuko Uwiteka arandinze. Iryo ni ryo rigomba kuba isengesho ryawe, hamwe n'ibikugerageza ibyo ari byo byose, byaba ari urugo rubi, umugore mubi, umugabo mubi, ntabwo wowe ugomba kubaho. Nkunda kubwira abantu n'abantu bose ngira inama, kavuga ngo ntabwo ugomba gupfa kubera ko undi muntu we yahisemo gupfa. Umugore nawe yahisemo gupfa, ndamenyesha iki? Yahisemo kwanga guhinduka, agahitamo kwikora ibintu bibi. Kuko se wamushatse ukabura umugabo we murapfa, murapfana? No, wowe ubugabo ubuzima bwawe bugomba gukomeza. Ntabwo ugomba guhungabanya umutima wawe, ntabwo ugomba kubura amahoro kuko umugabo se yananiranye nawe upfe upfane nawe, oya. Naba ari umusinzi akarara mu kabari akakirirwamo akajya mu bagore, ubwo nawe uhere ko nawe umere nabi, wirirwa uhangayitse ubura amahoro. Ugomba kureba mu buryo butandukanye kuko ubuzima bwawe ni ingenzi kurusha ubuzima bw'undi muntu. Icyo menyesha ni iki? Wowe icyo ushoboye ni ukuba wafata ibyemezo by'ubuzima bwawe, ariko nta wundi muntu kuri iyi si ushobora gufatira ibyemezo. Nubwo yaba ari umwana wawe ntabwo wamufatira ibyemezo. Umuntu bafatira ibyemezo ntabwo ari umuntu uwo ari we wese. Wowe ubwawe ni wowe ufite ububasha ku mahitamo y'ubuzima bwawe, nta wundi muntu ushobora guhitiramo nubwo yaba ari umwana wabyaye. So niyo mpamvu rero ugomba guhitamo kureba neza ibigufitiye akamaro, ibigomba guhindura ubuzima bwawe. Ibyo nibyo ugomba kwitaho ukagambirira mu buzima bwawe. So Pawulo rero niwe wavuze ngo natwe ntitureba kubiboneka ahubwo tureba kubitaboneka, kuko ibiboneka n'iby'igihe gito, naho ibitaboneka n'iby'igihe cy'iteka ryose. So kugira ngo dushobore kunesha rero ibihe bikomeye, tough times are common to all men, ni ibihe bisanzwe mu bantu bose, but what makes a difference is how you see those things. Uburyo urebamo ibikubaho nicyo kintu cyane cy'ingenzi. Ndajya ngo nsengane nawe muri aka kanya. Imana ikwambika imbaraga ariko iguha amaso abona mu izina rya Yesu, ushobore kunesha ibihe bigoye by'ubuzima, ushobore kubivamo. Mpagararanye nawe mu masengesho, ndashaka nsengane nawe. Data, mu izina rya Yesu ndagushima kubw'abana bawe,
ndagushima ku bw'abanyamahanga bashobora kumva ururimi rwo vuga ndatumije ijambo ryawe rihindura mwami kugira ngo ubuzima bwabo buhinduke kandi be kuguma ko bari bameze ukundi urakoze data kuko ubikoze izina rya rihabwe icyubahiro n'izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen Yesu abaha umugisha ndabakunda cyane kandi ndabasengera shalom To be notified of new music and videos, subscribe to the channel activating the bell, and comment what you thought, give like and share.